Hello guys, welcome to our channel Nyurwa Family TV show. Nagarutse nanone ni wa mu mama wanyu, mama Winnie cyangwa se Josephine. Nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Guess what? Nari mbakumbuye cyane haraciye kinini tutabonana tutavugana mwari mwarambuze nari mpuze cyane, ariko ubu nongeye nagarutse aka video gafashe nijoro burije cyane, ngiye kuryama simbizi mubibona, nambaye pinjama ngiye kuryama, ariko ndavuze ngo ufata aka video mbasuhuze mbahe welcome back kuri channel yacu. Naje ngiye gukoresha uko nshoboye kose, sinzongere kubura, sinzongere kongera buri kintu na kimwe cyongera kumugisha cyatuma ntongera gukora video. Ndabasuje mwese aho muherereye hose, ndabakumbuye, namwe mubinyereke muri comment, ubundi ndaza kubibona. Urumva akagofero nambaye ni gato, yewe n'akabakobwa banjye, iyanjye nayishatse ndayibura, kwikubitamo akagofero k'abakobwa banjye kuko nta musatsi mfite, gake cyane, narogoshwe none fuye ko kambaraka, ariko it's okay. Cyambere nuko karimo, ariko baryamye bamereye nabi akagofero kabo. Guys, nizere ko mumeze neza mwese, nanjye meze neza, twese ubu ntabwo muzongera kumbura, ibitotsi ni hatari. Iyi video nyifashe saa 5 z'ijoro, saa 5 z'ijoro, murihangana. Ubu nagarutse, ntimuzongera kumbura na rimwe. Tugiye kongera gutembera, tugiye kongera kubasubiza mu Rwanda soon, tugiye gusubira mu Rwanda soon. Nongere mbatembereze noneho, kiragiye nigeze ngenda, ntabwo nabatembereje nk'uko nari mbishaka, sinabatembereje nk'uko nari narabiteguye, ntabwo byakunze. Ibintu byo gukora byabaye byinshi, turahuga, tuba busy, ariko ndakeka ko ibintu byose ubu ngubu bizaba biri ku murongo, bimeze fresh. Ngiye kujya mbatembereza ahantu hose, ndetse na hano ntabwo muzongera kumbura. Iyo ariyo yose nafata nzajya nyibaha. Umva, nta bintu byo kwireguza, nta byo kwireguza akazi. Yaba ndi mu kazi izajya ifatwa, yaba ndi mu rugo ifatwe, nta kintu na kimwe nzongera kwireguza. Ubu naje nje, sinzongera gusubira inyuma na rimwe. Tugiye kujya tuganira buri kimwe cyose mwifuza, mbabaze tuganire. Umva, nzabatembereza mwishime. Se namwe mujya mwibagirwa, nta na rimwe njya nkuramo ishenete, narago njya nibagirwa nkayirarana. Umva, nkanayibyukana nkajya muri dushe nkayogana, simbizi. Niyo nyikuyemo gato, wenda ngiye kwambara nk'akandi cyangwa se kwikuramo gusa, mba numva mu josi nambaye ubusa, pe. Yambayeho sudire, ariko ubu ni ukuri naje. Ngiye kuzabaha indi show, ngiye kuzabatembereza ahantu ntatembeye, mbatembereza ahantu hose, mbereke ukuntu
mu Rwanda we hararyoshye, mbere ku kuntu umukozi azadutekinga keya, mbere ku tuntu twose nzabereka uburyo ki ntagurutse mu rugo, mbere ku kuntu ngezeyo, ibintu byose kuri gahunda. Ibintu byose kuri gahunda, mbabikiye byinshi byiza bizabanezeza. Umva ndabizi mwebwe mugume kuri Nyurwa Family TV show, ndabizi neza ko muzabikunda ndabizi, kuko nanjye ndi kubitekereza nkumva avuga ati I wait kabisa, wait uretse sha ndi kubitekereza nkumva navuye ntagiye no mu Bigogwe kwa Ngabo njye kwinywera amata yo mu Bikuyu. Ibyo byose ni biri mu mutwe ni byinshi cyane nzabereka, sinzongera kubicisha irungu. Ndabizi neza ko n'uwari waragiye azagaruka. Hari benshi buriya bantakarije icyizere, babonye ndi gukora cyane, bakandeba bakankunda nkabakunda, ariko nasaga nk'upojeje gato, nkufashemo agapoze. mwarambuze amezi abaye menshi cyane, ariko nagarutse nta kintu kizongera gutuma nongera kugenda igihe kingana gutya, sibyo? Channel yacu turayikunda, murayikunda, niyo mpamvu tutazayireka gutyo gusa. Yaratuvunnye kugira ngo tuyubake aho igeze, kandi ntimwibagirwe gukomeza gukora subscribe, mukomeze musharing utuvideo duhari, mwongere muturebe, mujye muhumbura, mwongere mudusubiremo muturebe, mwongere mutere comment. Njya mbibona nk'amavideo yashize amaze nk'umwaka, imyaka 2, ndabona mukongera mugasubiramo mugatera comment, mukongera mukareba. Njya mbibona cyane. Imana ijye ibaha umugisha ko mutajya mutwibagirwa burundu, kandi n'abacitse intege bakagenda mugaruke. Twagarutse, ndabizi ko ahangaha muhabonera umugisha, muhabonera byinshi, nta negative mind dufite. Ibintu byacu ari positive gusa. Nizere ko rero iyi video iri bubagarure mukagomeza mukahaguma. Iyi video maybe ejo nzashiraho indi, nibikunda ejo nzashiraho indi. Naje nimuzongera kumbura, ntabwo muzongera kumbura. Ndaje tuzinge, twitegura urugendo, dufite udupari, dufite utuntu twinshi, ko dufite show nimwibagirwe gukomeza gukora subscribe, kurayikinga utuvideo mugiye mukunda, gutera comment ko mubibona cyangwa ko mubyumva. Ndabakunda cyane. Kara ka video ko kubaha welcome back. Mugaruke tena, mugaruke nanone, twagarutse. Umva, we miss you guys. Turabakunda abantu bo kuri Nyurwa Family TV show, turabakunda, tubakumbuye. Nizere ko aka video kari bubagarure, tugatangira tukaganira, tugatangira ibintu byose bikagenda neza. Ndabizi twarabuze, narababwiye uburyo ki navuye mu Rwanda, mbabwira challenge nahuye nazo, mbabwira uburyo ki navanyeyo ibisuko navanyeyo. Kubisukura birambabaza cyane, bituma nogosha umusatsi wanjye ndawukata wose. Ubu murebe agasatsi mfite, ariko waje murebe umusatsi maze kugira, murebe ubu waje nshaka nawusuka. Urumva bituma nogosha umusatsi nari mfite wose nkukuraho. Imbere imbogamizi simbizi namwe, gukora agasatsi gake biravuna cyane, kandi kagasatsi utari byajyana muri salon segonda. Hagaho umwanya simba nkufite pe, nanakikorera. Yego aka gasatsi sinkunda ibintu byo gutera amatentire, sinkunda ibintu
byo gushiramo amashokora wapi, ntago mbikunda ku bwanjye. Ni byiza, njya mbona ari byiza ku bandi babishiramo nkabona ari sawa, ariko njye simbikunda. Haba uburyo ki nawe ugenza, nkaba uburyo uko ukora, ntusukika, biriya bisuko ngo babyita ibipamera. Nabibonye ndabikunda, abana barankomveka. umva mbese timudo ugenda ubisutswe, abana mbere nyina wabo, nanjye ndabisukwa, bimviramo kogoshwa. Numvaga basukura nkumva ari nk'igisebe mu mutwe ntonekara, mirangira mbikuyeho byose, ndakata umusatsi mpereye hasi, sinasigaza na gake kuko bari barahereye hasi, byari bimeze nka dread, byari byarafatanye n'umusatsi kandi nta nubwo byari bimaze igihe kirekire. Barambwiye ngo barabiretusha, mbijyanye ku bantu babiretusha hano, bambwira ko batazi ko biretusha. Ndikuvuga ati byibuze nimbiretusha nzasubirayo babinsukure neza, umusatsi wanjye ugaruke ubuhari, ibintu bimeze neza. Ariko ntabwo ariko byagenze, byaranze. Ariko it's okay, umusatsi waje, umusatsi ni isamba itarumba, umusatsi ukura vuba. Mfite umusatsi ukomeye ariko ukura vuba cyane. Ubu ngubu rero nabishatse najya no kwisukisha, ubu bimeze fresh, kandi maze ukwezi ntabwo abiri yari yuzura nogoshwe, maze ukwezi n'igice hafi abiri ntabwo yari yuzura neza nogoshwe. Maybe nshobora kuzajya kwisukisha. Rero agasatsi mbura uko nakagenza, mbura uko mbikora pe, nkajya mbura ukuntu nakagira, nirwa za amawigi mu mutwe, nkambara ingofero, ikindi gihe nkagahirika, dore ko iwacu hari n'izuba ryinshi cyane, nkumva nyine kurangaza umutwe bimeze neza. Ariko kuzana kuri kamera uruhara 1, 2, 3, gusokoza bitari gukunda, ari gake kadasokoreka, ujagaraye, uri busy no mu bindi, nkumva biri too much. Ariko ubu waje, urabona ko waje umaze kuba mwinshi. Ubu ngubu noneho mubane natwe, sibyo? Mubane natwe, kandi video izakurikira muzayikunda cyane, muzayenjoyinga. Nzicara ntuze mbaganirize ntuje, mbese mumbwire ibyo mushaka kumbaza, mwandike muri komenti icyo mushaka byose, musubire no mu yandi mavideo muyarebe. Hari abantu nagiye mbona bambaza ngo kuri video nakoze iriya yavugaga ku ma infection, abantu barwaye ama infection, ngo mbese ngo uriya muti wa romarin ngo umuntu yawukoresha twite, ngo mbese ibintu byinshi byo musubirayo video mubirebe neza yose irangire, kuko narabisobanuye. Komenti nyinshi kuri iriya video ziracyaza, mujye mureba, irakoreshwa, umuntu arawukoresha nta kibazo, ariko munasubireyo mwongere murebe, narabisobanuye byose. Ngaho ijoro ryiza, nanjye ngiye kuryama burije cyane, turi kumwe.